Kuva hambere ubuhinzi bw'urutoki bwabonekaga henshi mu Rwanda, umusaruro waboneka ibitoki bikaribwa cyangwa se bikengwamo inzoga y'urwagwa. Mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba ni imwe mu haberanye cyane n'urutoki, aho abahinzi bamenye kurwitaho kurusha kera. Nta muntu wiraga urutoki byaraziraga kera, ariko bitewe n'imihindukire y'ikirere murabona ko dusigaye tuvomera urutoki, ariko bigatuma twagira icyo tubona kubera ko imisozi turimo irakakara cyane. Tukunda gukoresha moteri cyane nk'aka gace ko hepfo, twese buri muntu aba afite moteri ye yo kuvomeza amazi kugira ngo agere hano. Twaravuguruye duhinga urutoki ubona rwa kijyambere, turuhira izuba rivuye nk'uko nguko ubu tugiye gutangira kuhira. Urabona ko urutoki nta kibazo rufite. Kuvugurura ubuhinzi bw'urutoki no kurwitaho byatumye umusaruro ugenda urushaho kwiyongera. Aka ni biro nka 50 wabaga utabibona. Byabaga ari udutoki dutatu cyangwa tune, ukaba utashobora kubona utwo dutoki ngo ubone nk'ibiro 100 cyangwa 500, ariko iyo mpimuye rimwe hari igihe nshobora kubona nk'ibiro 600. Umusaruro wariyongeye. Mbere twahezaga igitoki gifite hagati y'ibiro 17 gutyo, ariko ubu ngubu dufite igitoki kigera ku 100%. Kuzamuka k'umusaruro w'urutoki byatumye hatekerezwa uburyo wakongerwa agaciro kugira ngo iki gihingwa kirusheho guteza imbere abaturage. Ubu dufite inganda zigera muri 5 zitunganya wa musaruro w'ibitoki akava mu rwagwa rushobora kujya ku isoko rwapimwe rufite ubuziranenge. Dufite gahunda yo gukomeza rero kongera za nganda, ndetse tukava no kuzikora umusaruro nizitunganya urwagwa cyangwa se ibinyobwa, tukagera no ku buryo twabona uburyo dutunganya wa musaruro ukaba wajya utinda ari ibitoki byo kuribwa bishobora kubikwa igihe kirekire. Mu karere ka Kirehe hegitari zikaba 2021 inzuzi ihinzeho urutoki, aho muri rusange hegitari imwe ishobora kweraho toni zisaga 22. Intego akaba ari ugukomeza kuzamura umusaruro ukaba wanarenga toni 30 kuri hegitari imwe. Jean Damascene Imanishimwe, mu ntara y'Iburasirazuba.